Abandi bose bandeka wowe zikunda ndeka nkore muri iki giseke wamate nkuturi tungo ziri mereka murakoze nitwa Niyonzima Thierry nubundi buhanzi ni Thierry niyo andirimba gospel music kina gutangira kariyeri solo nangiye uno mwaka mu kwezi kwa munani nibwo nangiye ariko ubundi nari nsanzwe nubundi ndirimba bisanzwe no kwirakwiza gospel ubutumwa bwiza muziki kuko ari mbona ari nk'umuti uvura umuntu kandi ari narwo rurimi ruvugwa n'isi yose ku bwanjye icyo nabasaba ni ukunshyigikira tugafashanya nyine ubutumwa bwiza bukagera kuri buri umwe kukubwira ko hari icyo naguhama biragoye kuko nzi ko ari we ufite byose ntabwo ko ntacyo nabyo biragoye kandi ari wowe nkesha byose wowe mana cumuraho buri gihe ukambonera wowe wicecekera kandi uzi umuntu w'imbere ni wowe nshuti itajya itatira igihango n'iy'abandi bose bandeka wowe nzi ko nkunda ndeka nkore muri iki giseke wamate nkuturi tungo ziri mereka kukubwira ntabwo ko ntacyo nabyo biragoye kandi ari wowe nkesha byose wowe mana cumuraho buri gihe ukambonera wowe wicecekera kandi uzi umuntu w'imbere ni wowe nshuti itajya itatira igihango n'iy'abandi bose bandeka wowe nzi ko nkunda ndeka nkore muri iki giseke wamate nkuturi tungo ziri mereka iyaba atari wowe rurya rwobo ruba rwarabize iyo ataza kuba wowe mana mba narabaye uko umuhanzi yashakaga akirira ituro wabuze ibyanjye kurusha byose akirira ituro wabuze ibyanjye kurusha bose iyaba
yaremeye umuntu mukunze umuha gusa nkawe umurutisha ibindi biremwa waremye ku isi oh la la what beautiful is that ariko kwa kutumvira uzawe aracumura amaso yawe azenga mamarira umutima wawe ugira gahinda babasi nibyo bikuranga amaboko yawe ahora ateze ngo wakire ugusanga umugirire imbabazi umugirire impuhwe umugirire imbabazi ubuntu n'imbabazi nibyo bikuranga amaboko yawe ahora ateze ngo wakire ugusanga umugirire imbabazi umugirire impuhwe umugirire imbabazi kubw'imbabazi zawe zihoraho iteka ryose Isango Talent Promotion. Niba wifuza gutora umuhanzi kugira ngo abashe kwegukana irushanwa, urasabwa kureba video ye, wayisharinga, kanda like, tanga ibitekerezo kuri iyo video. Bakunzi ba Isango Star, mukomeze mu ryoherwe n'ibiganiro byacu dupostinga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram, Twitter na channel yacu ya YouTube.